inzego zirahari kugira ngo zibafashe niyo kaburimbo izaboneka kuko nibi ngibi ni mwebwe mu bikoze aba bashyigikiye barahari nimugira uruhare rero kugira ngo ibeho nayo izabaho turabasaba rero ubwo bufatanye muzabukomeze ibindi bibatesha umurongo y'ababashuka hirya no hino ngo baraza kuhungabanya umutekano wanyu abo mubima amatwi kuko ntago bazabishobora murarinzwe tugomba no kurinda rero ibi bikorwa turimo kwigezaho navuze byinshi rero iki ni igikorwa ingabo z'igihugu ziteramo inkunga sinahangaha gusa n'ahandi mugenda mubibona tuzagoma gufatanya kugira ngo igihugu cyacu kigere kuri byiza abanyarwanda bose bifuza ndabashimiye rero dukomeze tugire umunsi mwiza n'ibikorwa byiza Numuhanda Karurumajari uhuza akarere ka Gasabo ndetse na karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda urimo gukorwa ku bufatanye n'abaturage ndetse n'ingabo ku ruhande rw'abamwe mu baturage bakoresha uyu muhanda umunsi ku wundi bavuga ko byabagiragaho ingaruka zitandukanye nk'abatega moto kuba barwaraga umugongo bitewe n'umuhanda wangiritse dore ko ngo nta n'imodoka rusange zitwara abagenzi zarangwaga muri uyu muhanda bakaba bafite icyizere cy'uko nyuma y'ikorwa ry'uyu muhanda bashyizemo iyiraterite Haritanuzwe imihahiranire ndetse bakabona n'imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ngariko mu buryo burambye ku ikorwa ry'uyu muhanda ngo nuko hakaba yashyirwamo kaburimbo ngo bitewe nuko babona raterite n'ubusanzwe itazarambamo turashima cyane ngabo zabigizemo uruhare nk'ubu ngubu kugira ngo tuve mu gatsata tugera aha ngaha moto urugendo yahagendaga rwarurerure cyane kubera umuhanda mubi cyane cyane nk'abantu bagunze kurwara umugongo abantu basheshe akanguhe bagendaga n'amaguru ntibyashobokaga ko bagenda kuri moto kubera ibibazo by'umugongo imihanda abantu mubi cyane izo mbogamizi z'umuhanda mubi urabona ko aho byari bigereye aha ngaha hari ikirimo hari birimo kugabanuka ariko byaba byiza kurushaho hari ikiyongereye kuri ibi biri gukorwa iki kaburimbo nk'urugero umuhanda uno muhanda amazi amanukamo ni menshi cyane raterite ntago yagira uburambe nk'ubwa kaburimbo natwe nk'abaturage rero twiyemeje gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo ibyo byose bigerweho raterite yose iza kuri uno muhanda tugafasha no gusana kanalizasiyo y'uyu muhanda kugira ngo ukomeze ugafashe muri urwo rwego nibwo twatangije miliyoni hafi mirongo itanu na zirindwi tumaze kugura site ebyiri hano haruguru zikora muri raterite turateganya n'indi hepfo nayo irateganyije kugira ngo umuhanda uzarangire neza uruhu rwacu utazahagarika ibikorwa byatangiye banyakubahwa inzego zitandukanye nk'uko meya wa Gasabo byinshi yabivuze ya kaburimbo niyo ya kaburimbo yoroheje byadufasha kurinda uno muhanda ntitujye duhora dushyiramo imbaraga za buri myaka ibiri cyangwa buri mwaka banyakubahwa turabizeza ubufatanye bwacu mu gihe uyu muhanda uzaba umaze gukorwa wo kubungabunga tugumya kuwusana kugira ngo tugumye kwangirika ahagiye kugira ikibazo twasubiramo kugeza nyine igihe muzaba nashimye cyane ko aratidiye iri hano kugira ngo batubyumva muzadusayidira izi mbaraga z'abaturage mu myaka itaha tukazazijyana mu bindi bikorwa umuhanda ugafasha kubungabunga niyo hajya kaburimbo rwose kandi ndizera ku bufatanye bwanyu n'akarere ka Gasabo ko bizakunda banyakubahwa rero ndumva nta byinshi mfite byo kuvuga ngira ngo ibirometero cumi na kimwe abaturage baje ari kandi icyo tugendamo twenyine n'abandi ba Rulindo dufite ibitaro bya Rutongo hariya dufite ibikorwa remezo kigo cya hano haruguru ngo bazacurica muri uyu muhanda buri munsi kandi ziba zikeneye kunyaruka kugira ngo zirinde umutekano byihuse ubwo urumva mbese ntavunika ngira ngo murabyumva ko dukeneye kabuza turabashimiye igikorwa cyatangiye turabashimiye ubufatanye muhora mutugaragariza gufatanya natwe kandi tubijeje ko tugiye guteranya inkunga tugiye guteranya amafaranga y'ibanze kugira ngo iyo kaburimbo twifuza nayo tuzagire mu ruhare
Bizumuremyi Jean de Dieu ni umukozi w'ikigo cy'igihugu gifite gutunganya imihanda mu nshingano, akaba ari umuyobozi ushinzwe imihanda ku rwego rw'igihugu n'iyo mu mujyi. Amara impungenge aba baturage bakoresha uyu muhanda Karuruma Jari ubahuza n'akarere ka Rulindo ngo ko ikijyanye no gushyiramo kaburimbo bashonje bahishiwe. Nitwe dushinzwe imihanda, iyo tubonye abakora umuhanda rero twe bidushimisha kurushaho ko tuba tubonye abafatanya ibikorwa ya meza aho nyako mwese muzeho dukomanga iyo dushaka ingengo y'imari idufasha gukora imihanda, bikaba akarusho iyo hajemo n'uruhare rw'abaturage, cyane cyane ko twishimiye ko hajemo n'uruhare rw'ingabo. Ingabo zacu ni indashyikirwa tubona mu bikorwa byose. Icyo nakomezaho ni ugushimira ubufatanye bwose, shishikariza ko bwanakomeza. Hari ibyifuzo byagiye bitangwa, hari icyifuzo cy'uko umuhanda nurangira hazamo linye ya transport public. Ibyo nabyo muri ategetsi ko tubishinzwe ngira ngo twafatanye gukora ubuvugizi. Hari n'ikindi cyifuzo cyavuzwe cy'uko iyo umuhanda ugiye horaterite akenshi tubikora kenshi, ariko twasanze iyo ari laterite akenshi umara imyaka nk'ibiri cyangwa itatu, ariko iyo kaburimbo ari kaburimbo nshya yaje bita chipsi ni kaburimbo ntabwo yoroheje, inyita kaburimbo idahenze ariko kaburimbo ikomeye agendamba kurusha na zira kaburimbo dufite. Abayobozi benshi barabizi, icyo ni igikorwa cyatangiye muri iki gihugu cyo gushishikariza uruhare rw'abaturage kwishyira hamwe na leta ikaza yunganira tugakora ubwoko bw'iyo mihanda. Nk'uko uhagarariye abaturage yabivuze ati tugiye gukomereza aho dushaka dukusanya inkunga, igikorwa cyo gushyira leta nikirangira natwe uruhare rwacu ruzagarage tube kaburimbo yajyaho. Aho dukomanga harahari, ngira ngo tuzafatanya ubuvugizi ture ko twakomanga niyo kaburimbo ikajyaho. Reka ne kuvuga byinshi rero, nsoze mbashimira kubw'iki gikorwa cyiza kigiye gutangizwa uyu munsi. Murakarama. Colonel David Murenzi, umuyobozi w'ingabo ku rwego rw'umujyi wa Kigali, yashimiye abaturage uruhare bagira mu kubungabunga ibikorwa remezo ndetse no kwifatanya n'ingabo mu bikorwa nk'ibi. Igikorwa aba baturage bagizemo uruhare ni igikorwa cyiza, nubundi ngo abishyize hamwe n'Imana irabasanga. Ni ukuvuga iyo batagitekereza ntabwo ubufasha bwose buba bwarabayeho. Ni igikorwa rero cyiza tubashimira mu izina rero ry'umuyobozi mukuru w'ingabo z'igihugu ariwe CDS nangwa umugaba mukuru w'ingabo. Utabonye umwanya wo kuza aha tumuhagarariye muri iki gikorwa kugira ngo tubashimire cyane cyane, kuko iki ni igikorwa gifasha mu buryo butandukanye. Nk'ingabo z'igihugu biradushimisha iyo dufite abaturage bumva bashaka iterambere kandi natwe tuba duhari kugira ngo tubafashe. Iyo rero dufite inshingano zo kurinda umutekano w'igihugu turinda ubusugire, ariko nyuma yaho tugafatanya namwe mu iterambere. Iki rero ni igikorwa kiri mu nshingano zacu kugira ngo tubafashe mu iterambere ry'igihugu. Nta terambere ryabaho rero nta mutekano. Kugira ngo kandi umutekano ubeho nuko n'iyi mihanda ibimeze neza, aho mudutabaje bigatuma byoroha kugira ngo tubatabare. Ibi rero ni igikorwa cy'ingirakamaro, turabasaba kugikora n'umurava, kandi nihagira n'ibyangirika nyuma yaha muzagira uruhare nk'uko mwabivuze. Iby'ubuvugizi rero mwabisabye kandi inzego zirahari kugira ngo zibafashe, niyo kaburimbo izaboneka, kuko n'ibi ngibi ni mwebwe mubikoze. Aba bashyigikiye barahari, nimugira uruhare rero kugira ngo ibeho nayo izabaho. Turabasaba rero ubwo bufatanye muzabukomeze. Ibindi bibatesha umurongo by'aba bashuka hirya no hino ngo baraza kuhungabanya umutekano wanyu, abo mubima amatwi kuko ntabwo bazabishobora. Murarinzwe, tugomba no kurinda rero ibi bikorwa turimo kwigezaho. Navuze byinshi rero, iki ni igikorwa ingabo z'igihugu ziteramo inkunga, sinahangaha gusa, n'ahandi mugenda mubibona
tuzagoma gufatanya kugira ngo igihugu cyacu kigere kuri byiza abanyarwanda bose bifuza. Ndabashimiye rero, dukomeze tugire umunsi mwiza n'ibikorwa byiza. Ku cyifuzo cy'abaturage cy'uko hakagombye guhitashyirwa imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange, binashimangirwa n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo Bwana Rwamurangwa Steven, aho yanashimiye ingabo n'abaturage ngo kuko uyu muhanda mu busanzwe uza gutangwaho isoko wari kuzarangira utwaye akayabo ka miliyari zisaga 3, none kuri ubu ngubu ngo bikaba bizagarara miliyoni zisaga 200 z'amafaranga y'u Rwanda gusa. Uyu muhanda ni ku bufatanye bw'abaturage n'ingabo z'igihugu, nibyo muri RDF Citizens Outreach Program yahoze yitwa AMEWIC. Ukaba rero ubundi ayo ni amafaranga make, ni miliyoni 200 arengaho udufaranga duke, ariko ni ayo kugura akarubira, ni ayo gushaka ibikoresho nk'ibi ngibi, ni ayo guhemba abakozi, ariko mu by'ukuri ubundi wakabaye utwara miliyari 3 na miliyoni 200 ugereranije n'uko amasoko y'imihanda ameze ya laterite. Kilometero 11 rero bisanzwe n'ubundi bikorwa n'akarere n'iki, ariko bigakoreshwa na rwiyemezamirimo, birumvikana. Ntabwo icyizere dufite nuko na mbere yuko hajyamo kaburimbo usibyo kizajyamo, kubera yuko abaturage mwabumvishije bafite ubushake bwo gukomeza natwe n'ingabo, ubwo rero umuhanda byanze bikunze uzajyamo kaburimbo. Ariko na mbere yuko ujyamo kaburimbo, uyu muhanda bazarangiza kuko rufite garanti y'imyaka 5 wa retirite, nta kintu baye. Umuhanda numara gutungana neza utaranajyamo na kaburimbo, uzaba ari nyabagendwa, linye za taxis usibye n'ubuvugizi nazo zakwizana, kuko n'amafaranga bakeneye nabo gukorera, kandi umuhanda bawutinyira ko ari mubi, uburaza kuba nyabagendwa rero ku buryo imodoka zaba ari zikorera ibintu ari zitwara abantu bizoroha kugira ngo zigane uyu muhanda. Uyu muhanda watangiye gukorwa uzakorwa mu byiciro bibiri, aho ku ikubitiro hakozwe ibirometero 11, igiciro cya kabiri hakazakorwa ibirometero 4.